Jyewe Igisubizo Maxime, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Umubyeyi Jose umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ok, nk'uko mubibona ni kuri Wix TV Show. Gihe muri kumwe ni Mucyo Wix. Niba bujya kujya bakomeze kubana nanjye, dukomeze tweze amakuru y'imyidagaduro. Uyu munsi nk'uko mubibona turi ku murenge wa Nyarugenge, twaje mu murenge wa Derrick. Umu TikToker wanyu cyo mu YouTube, umuntu ukina amafilimi cyane, yakoze umurenge. Reka turebe mu murenge ibintu byahabereye, ubundi tuze dukurikira dukomeza. Jyewe Igisubizo Maxime, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Umubyeyi Jose umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Njyewe Umubyeyi Jose, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Igisubizo Maxime umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Birahano. Mbifurize urugo rwiza, mbifurize amahoro n'umugisha mu muryango wanyu. Reka rero mbabwire ko umuhango wari uduteranije ushojwe, sawa abageni bahaguruke dufatane ifoto y'urwibutso. Murakoze. Derrick, Derrick. Meze fresh is. Derrick, ikibazo nshaka kubaza cy'amatsiko, kunigeze mbona ntabwo ugeze umva Repubulika y'u Rwanda, kuki utayivuze? Rero reka mbabwire, gutera inshuro nyinshi kabisa. Sinzi ukuntu bigenze, nshidutse nanjye ndi kurahira biriya nyine. Eh? Urayibagirwa. Reka nkubwire, mpagurutse hariya numva mbega ibintu. Ntabwo byaba birimo guterwa no kuvuga ati bitewe n'ibyo ndimo kugenda mbona mu ngo z'abasitari nyinshi cyane, ibintu nubwo nafashe umwanzuro ariko ngeze hariya mpita numva bitangiye kunjabuka, nsanga sinabitekerejeho neza. Oya, ntabwo ariyo mpamvu, ahubwo bitewe n'uko nyine biriya ntabwo aba ari ibintu bisanzwe, uba ugiye kuva single ubaye marié. So icyo kintu ubwacyo uri kugikurura, ugakurura n'ibintu bagusomeye guhera kare bakubwira, ukumva nyine ubwabyo ni ibintu biremereye. Rero ugera hariya ukumva n'ibyo banditse ntabwo ari byo ushaka kuvuga, ukumva ahubwo hari ibindi wateguye mu mutwe wawe. Niyo mpamvu rero bigenda kuriya. Hari abandi twakwita ko basigaye bari single kandi mwari mumeze nk'abantu mukora ibintu bimwe. Uyu munsi wa none wamajije kuba umugabo ufite umugore mu buryo bwemewe n'amategeko. Ni iki wumva wabwira abantu barimo nka ba Soti, barimo ba Fiyonika n'abandi bose musanzwe muri abashuti? Oya, nibashake iby'umwe arya birya babiri bikarya batatu. Icyo kibazo cyabo cyo kuvuga ngo barashaka kuguma ari ibyo bibora, ntabwo ngiye njya mbyumva. Njye mu gihe Imana yanije ubushobozi, yanije umwuka, ngomba gukora ibyanjye hakiri kare kugira ngo ubuzima bwanjye mbashe kubutwara mu murongo nihaye. Derrick, wowe na madamu ninde muntu waba waragize igitekerezo mbere cyo kuvuga ati reka dukore umurenge? Oya, ni umugabo, kuko umugabo niwe utereta, niwe byose nyine, aba ari umugabo. Ikiba gisigaye uba ugomba kubiganiraho n'umugore kugira ngo urebe ko niba utamufatiranye cyangwa se utabimukoresheje ku gahato, ubundi ibindi aba ari umugabo. Nonese nk'abantu bavuga bati Derrick na madamu baracyari batoya, barahubutse, ubundi ikibazo cy'amatsiko twaba dufite, wowe na madamu urusha imyaka myinshi amurusha ingahe se nindi? Ntabwo ndagusubiza icyo ngicyo, ahubwo ndakubwira abo bakubwira imyaka, hari n'umwe nahamagara ngo nyohereze agafuka k'umuceri mu rugo. Ibyo byose ndabyifashe. So, uwo rero uza kureba imyaka mfite cyangwa iy'umudamu wanjye, mu gihe cyakoze nimuhamagara ati naburaye, azabimbaza avuga ati ubugabo bwakunaniye, dore utangiye gusabiriza. So ibyo rero ndabyishoboreye, niyo mpamvu iby'imyaka ntibakabirebeho. Ibi nyine ni ibintu biba bishaka kugira ngo bikomatanyije abantu cyangwa se bitume baserera, nta kindi. Reka tubazeho madamu. Madamu, urasa neza. Thank you. Noneho nk'abantu bavuga bati Ujya unamwenyura mo. Niki kintu wakundiye Derek kurusha ibindi byatumye uvuga ati: "Reka Derek turabanye, ariko reka noneho tujye no mu murenge abe umugabo wanjye official"? Ni iki kimwe waba waramukundiye kurusha ibindi? Ibyo namukundiye byo ni byinshi, ntabwo Kimwe nabirondora cy'ingenzi. hano. Icya mbere nyine agira urukundo, icya kabiri nyine ni umukozi, azi gukora. Derek, genda gukomeza kwibanda kuri cya kindi. Uratwizeza iki kugira ngo iyi mbaga nyamwinshi yahuriye kuri uyu munsi wa none ahangaha itazumva ejo n'ejo bundi bavuga bati: "Nawe na musitari nk'abandi bose, byagenze gutya"? Niki vuba watwizeza? Ngewe umuntu rwose uteganya ngo nzasenya we, rwose azaryama aruhe. Azaruha pe, kuko keretse napfuye. Hatazaza akantu ka Aha ntabwo byakunda, kuko ni ibintu umuntu yishyiramo. Ntabwo ibyo, ntabwo ari ibintu umuntu abyuka ngo ni uko yahubutse cyangwa yagize. Ni ibintu ategura, akabona ko abikeneye, akanareba se bizamufasha iki. Noneho cyane ko njye mbimazemo n'igihe, njye n'umudamu wanjye tumaranye igihe kinini, tuzi rero inyungu zirimo kuba tubana, tuzi n'igihombo cyabamo dutandukanye. Niyo mpamvu rero Ngira ngo uyu munsi ni umunsi wawe, kandi ni umunsi wa mugani aba ari umunsi umwe mu minsi igize ibyishimo ku buzima bw'umuntu. Ni iki wumva watubwira kijyanye n'amarangamutima yawe kuri uyu munsi wa none? Kuri uyu munsi ndishimye, kuko ni ubwa mbere navuga nyine ngo nkoze ibintu nk'ibi ngibi. Si ibyo nyine bitera ubwoba, njye ntabwo nari mbizi ko bitera ubwoba, ariko bitera ubwoba kandi kuko ni n'ibintu byumvikana. Uba uvuye mu cyiciro kimwe ugiye mu kindi cyiciro. Rero uyu ni umunsi wanjye, urumva, ndumva uyu munsi utazagaruka mu buzima bwanjye. Rero ndishimye cyane. Uranezerewe cyane. Yeah. Ngira ngo hari, keretse niba hari undi ufite icyo yumva yamubaza, njyewe numvaga umuntu yabareka wa mugani mukajya no gukomeza ibyishimo byanyu, kuko ni umunsi wanyu kuri uyu munsi. Mwaba Sawa, mukoze. turi kumwe. Sawa, murakoze cyane. Ajya singi twaje.